Uyu mwana ubwishingizi bw'ijuru bumubeho, assurance y'ijuru imubeho. Mwami Imana yacu, uko akura agwiza imbaraga, agwiza ubwenge, agwiza igikundiro, agwiza amavuta mu izina rya Yesu Kristo. Ndamusabira, Mwami Imana, uburinzi bwawe. Uwiteka, umurinde kuva, Mwami, iki gihe kugeza igihe iherezo ryiwe ryose. Uwiteka, ujye umuragira kuko ari uragira, ntuzimize. Uburinzi bwawe bumuragire. Agiye, Mwami, muri daycare, ujye ubana nawe. Uwiteka Imana, umurinde indwara, ubeho ababyeyi batari, umubere ijisho mu izina rya Yesu Kristo. Reka, Mwami, future yiwe ibe mu biganza byawe. Mwami Imana yacu, umwana azagwiza imigisha, azagwize, Mwami, umumaro, azagirira umumaro, Mwami, ababyeyi, azagirira umumaro igihugu, azakugirira umumaro mu izina rya Yesu. Umurinde karande, umurinde inkomoko mu izina rya Yesu. Ubwiza bwawe umutwikire, imbaraga zawe zimubeho. Umurinde indwara, umurinde kugwingira, umurinde imyuka mibi, umurinde ibyonka amaraso mu izina rya Yesu. Ndamusabira intungamubiri, ndamusabira, Mwami, igikuriro, ndamusabira amagara mazima mu izina rya Yesu. Ndamusabira immunization kugira ngo immunité ziwe, Mwami, zibeho. Mwami Imana yacu, zirwanye buri kintu cyose cyakwatakinga ubuzima bwiwe. Data, ndagushimiye ko ukinguriye abana umugisha, kandi n'ababyeyi babo, Mwami, bashyireho uburinzi. Uwiteka Imana, ntaba ari aba gusa, ahubwo Uwiteka ubahe n'abandi, ubahe abahungu n'abakobwa, ubahe gutera imbere. Mwami, mu nzu zabo habemo ibigega by'ibyo kurya n'ibyo kunywa. Mwami, izo ni banki mvuga, konte zabo habemo amafaranga. Ubarinde indyanyi, ubarinde inyatsi, ubarinde umujura, ubarinde inyese, ubarinde umuswa. Buri kimwe cyose cyakwira icyo, Mwami, kigende kibe kure yabo. Uwiteka, bazabona ibyo batungisha abana babo, kandi Uwiteka, abana bacu ntibagasabirize. Urakoze, Uwiteka, uyu mwaka, Mwami, kuba tuwusoje amahoro, kandi n'uwo dutangiye tuwushyize mu biganza kugira ngo ukomeze kuturinda no kuturagira. Habwa icyubahiro, Mana ya Aburahamu. Urakoze rero kuko tugiye gutaha, utahane natwe kandi uduhe amahoro n'umutekano, n'ibindi byose tugiyemo bibi biguhesha icyubahiro. Ni mu izina rya Yesu Kirisito nsenze nizeye, amen, amen. Murakoze cyane.